ikimenyetso cy'urukundo kugeza ku iteka. Zaburi nshya. Isezerano ry'umwana w'umuntu rirangirana n'iminsi ya muntu. Uwiteka yasezeranye, iki cyifuzo bihoraho kuko ahoraho, cy'uko tukongera amaboko. Waje gusaba umugeni rwose. Numvise uvuga ngo ayikubite isuka rugori. Ubwo rwose umudamu wayifasheho hehe n'inzara yuko arayirukanye inzara mu rugo rwe? Nicyo bisobanuye, n'iki kimenyetso kiriho? Yego, ndabona ari cya rusake. Yego, akira nyumvire. Yego, Imana ishimwe. Yego, nkaba ngira ngo banzane n'indi suka. Ubundi nari nakubwiye ngo ubizanire rimwe ibyo wazanye byose urabyanga? Yego, ni nabyo byiza ariko niba bimpe noneho mbitangire rimwe ngira ngo babone uko batera imbuto mu murima. Ishobora no kuba imashini, ndabibona ifite amenyo. Yego, nkaba mbasaba. Batari baza hari ndabona bakiza. Batari baza bazaniye ikibindi. Ikibindi bakinzanire nacyo nkigushyikirize. Ikibindi? Ikibindi kiriya bazajya bavomesha amazi. Yego, ntibabizane. Iyo bazanira rimwe rwose nta n'ikibazo. Ubundi iyi nayo ni isuka. Iyo nayo ni isuka. Iki kibindi kiradahira. Ubundi nari nzi ko kidahirira inka. Yego, nibyo urakoze. Cyozi cyongeye inka. Nta bindi bisigaye? Ndumva ibindi bisigaye. Harya ubundi zimwe badahira bavana hehe? Ni ukuvuga ngo bavana mu kibumbiro. Iwanyu nta bibumbiro bibayo? Bavana mu kibumbiro. Kiri he se ko ntacyo twabonye? Ikibumbiro rero rwose niba kindi nacyo nkigushyikirize. Mwari mukisubirijeyo? Nkushyikirize ikibumbiro. Iki ni ikibumbiro ariko ushobora kuba ugira ubuntu buke. Ugira ubuntu butiza. Ni ubuntu rwose. Ni ubuntu buke. Ni bwinshi. Ni bwinshi. Ntabwo mba mpagaze hano. Urakoze cyane. Yego. Nta bindi bisigaye? Noneho munzanire iyi mashini bayikoresha bakata ubwatsi bw'amatungo. Bagira gutya bagakata ubwatsi gutya inka ikabona uko ibufata neza. Noneho bafashe hano gutya. Yego, cyangwa ni gutya? Ni gutya. Iyi bayita ntanjoro. Yitwa ntanjoro. Noneho ni imashini. Urakoze cyane. Ese umugeni usaba ni uwitwa nde? Umugeni nsaba yitwa Uwera Ernestine. Uwera Ernestine. Yego. Hano nakubwiye ko umukobwa cyangwa se umugeni ni uw'umuryango. Hano hari ba nyirasenge, hari ba se wabo, hari babyara babe. Ese ubundi arahari? Reka tubaze nyirasenge hariya ku ruhande, ndabona
akirane mu mumereye ndangurura majwi a Ernestina arahari arahari ubwo mwakomye amashyi nta muntu mufite afundisiwe uze ngo Ernestine Uwera arahari maze igisigaye ni ukutubwira ngo bakatwemerera k'umugeni bamutanga nibamara kubitwemerera tumaze kubona mu muryango wawe ari nta jorwa ubwo uragenda ubitekerezeho uzagaruke uzanye inkwano ndagira ngo Nyirasenge uri hafi hano ngo ari bivuge cyangwa nuba ari umuntu mutazi wenda muri babandi bavumba akaba yaje namwe mutabizi kandi niba mumuzi nawe yisobanure azanye aho abonyemo umuntu wamutaye ku nzira afite umurwayi hanyuma umubyeyi yari ajyanye kwa muganga amuteze agira ngo amwake lifti afasha mufasha mugeze kwa muganga amucaho amuta ku nzira aravuga ati "Nge ntabwo nakwemera yuko umukobwa wacu yajya mu muryango wo kwa Frodise nabyumvise kuko twamunyizeho turi mu modoka ariko imodoka twari turimo abagenzi twari twuzuye imyanya yose yari yuzuye hanyuma kuko turamubona ariko kubera urukundo twari dufite tugambirira kugira ngo nitugera aho tugeze tubone tumujyane kuko ntabwo twajyaga kumutendeka kandi polisi ihanambere icyo cyaha hanyuma rero tugarutse kumutwara dusanga yagize amahirwe abona undi muntu umujyana ntitwamusanga naho ubundi rwose icyatumye tutamujyana ni ukubera ko imyanya twari dufite mu modoka yari yacu yari yuzuye tubona tutakora icyaha twakwandikirwa kontrivasiyo mbivuga usiga umubyeyi ku nzira yewe nyakubahwa byatewe no kwanga kwica amategeko kandi iyo umuntu yishe itegeko abizi ararihanirwa bityo rero twashatse kugira ngo tumaze twubahiriza amategeko hanyuma tugaruke dufate umurwayi tumujyane tutishe amategeko ariko wikirwa wigora cyane nyakubahwa Vedaste icyo gihe koko ndabyibuka mfite ya modoka yaje kugukura hahandi ku muhanda ninjye bari bahamagaye ninjye wayohereje yenda reba rero nkasanga bakoze ubutabazi bwihuta banze gukora icyaha cyo gutendeka ni cya gihe cya covid bavuga bati se none twakwanduzanya ariko buryo irya modoka yaje ninjye wari uyohereje bari banampamagaye ngo ntabari ngaho nibabikore nabo barihamisha ibiganza yewe hanyuma turaza kugukosha maze udukwere komeza ujye mbere naje ntari kwisabira kuko mfite umusore nsabira rwose turi kumwe nawe igire hari imbere umusore nsabira Aburahamu ngira ngo namaze kumukwereka Aburahamu ko nduzi umukobwa wacu se ushaka kumwohereza iparatuni ko nsabye Aburahamu ndabona uzanye Aburahamu bose na Aburahamu ndende ubwo sindi kubwabona we buriya araza kuba hafi rekanze hafi ino hafi rwose rekanze hafi witegereza Aburahamu we karame yesashim amashyi menshi rero sinzi niba haleluya yesashim Afrodi karame ko ndeba ari ikimuga Aburahamu yaramugaye ni umugabo wo kwivugira rwose nzi ko
Nabumugafite gutya numva yaramugaye nabumugafite umbavu ntabwo imbavu eh urikwisha niko arambwiye ngo arikwisha ngo ntabwo yamugaye ariko se koko nibyo abahana nawe ni kubizira nawe no mugaba kwivugira eh urakoze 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 hanyuma nari nzi ko ngiye kumwunganira nka muhurundi rubavu none nararufite kubera icyo usabira umusore ufite umugabo usabira umugabo ufite undi mugore ibyo ari byose nari ngiye kumukiza ubumuga yego nkamuhaye Ernestine yego akamwunganira muri uru rubavu rwamugaye yego none ngo hose haruzuye bavuze ziruzuye zose biragenda bite rwose udufashije ukamubera umukiza ubumuga bwo burahari ariko afite umukiza kare kose kare kose umukiza iyo ubyemera urakoze cyane ndagira ngo nk'imiryango mwese mubakomera amashyi amashyi menshi amashyi amashyi yemeye ubudashoboye n'ubumuga bwiwe akeneyemo umwunganira muri uru rubavu kugira ngo huzure akarushaho kuzura amen kandi shimwe urakoze cyane maze MC kora ibyo ugomba gukora yego uherezwa rwose murakoze cyane ngira ngo basore bacu rero mwaherekeje Aburahamu murabona yuko mutaruhiye ubusa mwaherekeje umugabo we kwije ukeneye rubavu rumwe gusa ni rwo yaburaga kugira ngo ibavu zuzuri none rero mwabasore mwe murabyishimiye ko ndeba amashyari muri mwebwe araturuka ku kinyi nimuzamure ikiganza cy'iburyo muhamishe ikiganza muvuga ngo nta mashyari Imana ibahe umugisha Oh, yeah.
nongiye kugusuhuza. Eh, na mahoro. Ibyabaye hanga urabizi? Yego. Ngo yarabizi. Hanyuma majwi ni menshi, amaso ni menshi, yitegereje ibintu biraha. Maze hari umugabo waje ari simusiga uwitwa Aphrodis. Yaje atubwira ko yikwije. Araza atubwira ibigwi byinshi. Atubwira ko afite umusore witwa Abraham. Uramuzi? Ndamuzi. Ye, arangije aratubwira ati tuje mu muryango kubasaba umugeni ari we wowe. Maze Ernest, imbaga iraha yagutanze. Yagutanze. Banyogosenge babanze kuritsira baravuga bati ntabwo twamutanga. Ariko Aphrodis aragutsindira. Maze rero ndagira ngo Aphrodis yigire hino basaza ba Ernestine muraho muri hafi uwo mwajyaga mutegategana mwihishahishana arahari ku ruhande uwo nguwo niwe muza kwimira kugira ngo mubashe kugira icyo muvugana. Afrodi dore suhuza dore musuhuze. Nta mashyanga hari mu mwiza amashyi dore nguyu rero nguyu umukobwa wacu Ernestine nguyu uwo baje gusaba nguyu dore Imana ibahereze umugisha.
iyi nkoni uzicumbagize kakubera byose mu gihe cy'ubunyereri ntuzagwe ngo sitani cyakira iyi nkoni mwikuriye miki muzenge ibi byishimo rero by'umuhungu wawe Shavuye uramumuriza Nari nihebye umbera umurengezi Wambere yisoko y'umunezero Nari shavuye uramumuriza Nari nihebye umbera umurengezi Wambere yisoko y'umunezero Yesu Nari shavuye uramumuriza Nari shavuye uramumuriza Yesu, ni wowe
ko mwazashaka umwanya bibaye ngombwa rwose mukabihekera umugeni mukamutuzanira yakunezeza hano hari kibindi. Kandi muri kwitekereza ibintu murabona ko ari byiza. Ernestine Abrahamu, Abrahamu Ernestine. Ubu rero kubera ko itariki iri ya 30 iri hafi cyane, twagira ngo dusabe abo bageni bacu tudatinze, Abrahamu na Ernestine ndetse n'abapari na bamarini bageje ubu. Mwanya mugiye kugenda ariko ntago mwagenda mutatweretse ibyiza, mugiye kongera mufate ku kirahuri imbere y'imbaga imiryango yose yateranye, babafashe pare na marene babafashe, mwongere mukore kaciyazi, mwereke inshuti n'imiryango ko namwe munezerewe. Ernestine ati umugabo mwiza cyo hindukira. Thank you.
ntazabura ntazabura kudutabara ntazabura kudutabara ugiye cyangi Itangiriro niho tugiye gusoma turasoma
gice cya kabiri hanyuma tusome umurongo wa cumi n'umunani haravuga ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye Uwiteka Imana irema umuntu mu butaka amatungo yose n'inyamaswa zose zo mu ishyamba zose n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere byose bizanira muntu ngo imenye uko abyita kandi ko uwo muntu yise ikintu cyose gifite ubugingo aba ari ryo riba izina ryacyo uwo muntu yita amatungo yose n'inyoni zose n'ibisiga byo mu kirere n'inyamaswa mu ishyamba zose ariko umufasha umukwiriye yarataraboneka Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura arasinzira imukuramo urubavu rumwe yasubiza inyama urwo rubavu Uwiteka Imana yakuyemo uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu aravuga ati iyo ni igufwa ryo mu magufwa yanjye nakarakomara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe umugabo icyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe dusome kandi mu migani igice cya cumi n'umunani turasoma umurongo waho wa makumyabiri na kabiri haravuga ngo ubonye umugore mwiza aba abonye ikintu cyiza akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka ibice cumi n'icyenda umurongo wa cumi na kane haravuga ngo urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi ariko umugore witonda amuhabwa n'Uwiteka reka somere rimwe kugira ngo bize kutworohera gukoresha umwanya wacu dufite Abefeso igice cya gatanu umurongo wa makumyabiri na gatanu turasoma n'uwa makumyabiri na kabiri bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye aryishyire rifite ubwiza ridafite ikisiga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo ahubwo ngo ribe iryera ridafite intege uko niko abagabo bakwiye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo ukunda umugore we aba yikunda hanyuma makumyabiri na kabiri aravuga ngo bagore mugandukire abagabo banyu nk'uko mugandukira umwami wacu kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we nk'uko Kristo ari umutwe w'itorero ari naryo mubiri we ni nawe mukiza waryo ariko nk'uko itorero rigandukira Kristo aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose Imana yacu idufashe iyo turi mu mwanya nk'uyu nguyu tujya tubwira abantu ngo nimunezerwe mwishime mugaragaze umunezero kubwo kubona abana bacu Capistrano na Claire kubona Abrahamu na Ernestine abakobwa bacu ndetse n'abasore bacu bari mu rusengero imbere y'Imana baje gusezerana kwera aba ari ikintu cyo kwishimira ariko nanone iyo tureba ubukwe n'umugeni hari icyo bidushushanyiriza ko hari ubundi bukwe tuzagirira mu ijuru hanyuma ubukwe bacu akaba ari Yesu natwe turi abageni Imana birumvikana niyo izaba ari nyir'ubukwe hanyuma ubwo bukwe bukazatahwa n'abamarayika iyo turi aha rero tuba tugomba kubyibukiranya hanyuma ubukwe ni ikintu cyiza ni ikintu cy'igiciro ni ahantu ho kumvira ijwi ry'umukwe n'umukene hanyuma niyo usomye neza ijambo ry'imana ritubwira neza yuko abana b'abantu ku isi hose bagira imishinga igiye itandukanye ariko umushinga w'umuryango wo kubaka urugo ni imana yonyine yawutangije ubwo yashyingiraga adamu ikamushyingira Eva tusomye ijambo ry'imana ritubwiye ngo iki riratubwiye ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine si byiza ko Abrahamu aba wenyine si byiza ko Ernestine aba wenyine si byiza ko Capistrano aba wenyine si byiza ko Claire aba wenyine kandi bari bamureka muremere ubufasha bukwiriye Claire ni ukwiriye Capistrano hanyuma Ernestine ni ukwiriye
akoresha rya jambo ry'ikinyarwanda bita ngo ni imitoma aravuga ngo aka ni akagufwa ko mu magufwa yanjye nakara ko mu mara yanjye azitwa umugore kuko yakuye umugabo biri katubwira ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe Kabe mugore, shigira ni itorero,
kuzabana nawe nkurikije itegeko ry'Imana, nzamukunda yaba ubuzima cyangwa arwaye, tubyaye cyangwa tutabyaye, mu bukire cyangwa mu bukene, mu byago cyangwa mu munezero. Nzakomeza kumwizerwa ntategetse ku nshingano zanjye. Nzabana akaramata kugeza ubwo Yesu azagaruka kugirango itorero ritere. Tá.
umusaza uhagarariye Nyabinani ndetse umusaza uhagarariye Etesire bazi bagusigire igitabo. Kubw'ibyo rero icyo Imana yateranije
ntihakagire igitandukanye bikoze mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Jewe Reverend Pasteur Jacques Niyonshuti kububasha ntabwo ari Imana yo mu ijuru, kandi kububasha ntabwo n'itorero rya Pentekote ry'u Rwanda ADEPR. Nemeje ko kandi mpamije ko Nyaminani Abraham habaye umugabo wa Mukabunani Uwera Ernestine, kandi ko Mukabunani Uwera Ernestine abaye umugore wa Nyaminani Abraham. Kubw'ibyo rero icyo Imana yateranije ntihakagire uyitandukanye bikoze mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Amen. Itorero basengeramo ryabageneye icyemezo cy'ishimwe cy'uko bashyingiranywe mu itorero certificat de mariage. Reka tubagezeho icyemezo cy'uko bashyingiranywe mu itorero. Reka mbere kuri Nyaminani Abraham ndetse no kuri Mukabunani Uwera Ernestine bakire. Amagare n'amafarashi ubambutse inyanja.
umuntu kino gikorwa kicimi
haza vuga yuko umugisha utamugica reba n'amaso. Uyu ni wo mugisha wa mbere, ngaho tegera amaso yawe urebe ibyo Uwiteka avugana nawe aya masaha. Aracanye, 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 ashyizeho umwambiko w'umwe, akavura kari kaguye, zimwe zanyagiwe muri zimwe, ariko ntabwo imwe zanyagiwe ntabwo zimurekwa, mwatanze amashyi. Uyu munsi haguye akavura, imwe zanyagiwe. Ibrahim, ibi bintu ni byiza. Ernest, ibi bintu ni byiza. Cyo ngaho rero nibakomeze babayobore muri icyo gikorwa. Ati, fasha mugabo mwiza, umanure neza, ugenda gake gake. Uyu mutsima n'uru rutani ni ibintu bikoranye ubuhanga gake gake mumaze gake. Ndanezerewe cyane kuba Vedaste aje aduhekeye Mugeni. Turanezerewe rwose, tubahaye ikaze mu rugo rwa Zayasi rwose, mwicare mugubwe neza dusangire ibyiza Uwiteka yaduteguriye. Waje ufite ijambo, ijambo ryari riri ku mutima wawe, uraza uza uje iwacu kudusaba urukundo. Uratubwira uti ufite umwana w'umusore umaze kugimbuka ugeze igihe, utubwira ukuntu mu gitaramo cy'inkera umusore yaje kugiramo icyifuzo cyiza, icyifuzo cy'abakuru ubwo yivugaga agaragaza yuko arambiwe kuba mu kirambi cyawe. Uko niko watubwiye, utubwira ko ikirambi cyawe arakirambiwe, ageze igihe ko ukwiriye gushaka uburyo wamukura mu kirambi cyawe kugira ngo nawe yubake urugo. Nuko mu kiganiro twagiranye utubwira, mwagiranye ikiganiro kirekire arangije agusaba yuko umuha nyirasenge, nyirasenge akamubera umuranga. Uko nk'uko niko byagenze. Hanyuma ubutumwa ntibwatinze bugera mu muryango iwacu, bugeze iwacu kwa Desire, biba
nk'ubugari n'ifu nk'amazi n'ifu musanga n'ubundi dutuye dushyingirana dutuye duhana abageni ndetse duhana n'inka nuko urakoze hanyuma uraza rero utugezaho iri jambo uravuga uti ndabasaba umugeni natwe umugeni dusanga abageni turabafite ndetse utubwira umugeni ukeneye uwo ari we ubwo watubwiraga ko Aburahamu akuze dusanga nawe twari tumuzi ari umwana wacu hanyuma udusaba umukobwa iwacu mu muryango kwa Desire umukobwa witwa Uwera Ernestine Uwera usanga arahari ndetse anagejeje igihe igihe cyo kuba yakuba ku rugo rwe maze musaza Ndagijimana uranyumva neza hanyuma bidaciyemo kabiri utubwire ko tukubwira yuko umugeni ahari ariko atari twe tuzagukwera utubwira ko wikwije igihe kiragera uratubwira ngo uzazinduka uzana imiryango n'imiryango yanjye n'umuryango wanjye duteranye imiryango turayiteranya niko byagenze uko wamaze kudusezeranya kuzazana umuryango nanjye mfite undi muryango mugari hanyuma tukagirana ikiganiro kirambuye ndetse tukagukosha nawe ukadukwera uko niko byagenze urangije ku itariki nk'iyi ngiyi tariki 30 z'ukwezi kwa 7 uzinduka kare kare uraza uza uradukwera inkwano zifata rembo urangije turagukosha uranadukwera urangije kudukwera usiga uduhaye ikizeneko cyaba nyirasenge uratubwira uti ngaho nibagende bantunganyirize umugeni igihe kizagere umpekere umugeni unzanire umugeni none mubyeyi Aphrodis umunsi twavuganye n'uyu nguyu naje nguhekeye umugeni n'uyu muryango turi kumwe aha ngaha ndagira ngo mwese abo twazindukanye muhagarare ku maguru abiri yanyu muhaguruke Aphrodis arusheho kubitegereza neza ndabona amaso aba yararebye byinshi ndagira ngo nimwicare Imana ibahereze umugisha maze rero Aphrodis ndagira ngo nsabe Ernestina nawe ahaguruke ku maguru ye abiri aho ari hanyuma ngira ngo uzi neza ko nta kuvurana maze ngira ngo n'uriya wasaza hanyuma rero ubwo nguyu Ernestina namuzanye igisigaye ni wowe ndetse n'umuhungu wawe ubundi aho amasaha ageze ndagira ngo use kudufasha ari ageze kure ndagira ngo musabe umwami ugiye kuza use kunyemerera ushake utubando twanjye hanyuma subireyo ye kwa Desire ngende mbatekerereze kurwanya ki mbatekerereze ibyiza byose twaboneye hano mu rugo rwawe kuko nabo barategereje bicaye bategereje kumva inkuru nziza y'ukuntu natwakiriye ndetse n'ukuntu ibirori by'abana bacu byarushaho kugenda neza maze mubyeyi ndagira ngo uyu munsi umbere igisubizo cy'ikibazo umuhungu wanjye yari afite ngira ngo hari nibwo twaganiriye uvuga uti ekisarubi ariko ubu nishimye cyane ko uyu munsi sahizi Aburahamu yavuye kuko ubu yavuye
ndashima Imana itumye bino bintu. Haleluya! Amen! Haleluya! Amen! Haleluya! Amen! Mu by'ukuri ni igitangaza buri wese wabyumvishe kubera na Ibrahimu byaba bivugaho cyangwa kubyumva kubwa bivuga ariko kubw'Imana yabikoze kugeza n'ubu abantu bose bakiri hano bagushyigikiye byose ni ugushima Imana. Amen. Dushima Imana na bwakira bugacya tutumva twaguma hano ukuri mpagaze hano nk'umuryango wanjye bijya bingora kuvuga nk'uko mvuze haleluya ariko mbivugiye imbere y'Imana kubera ukuntu nishimye. Imana izakubakira kandi ibyo ikoze n'ibindi izagenda ibikora. Amen. Yabaye mushiki wawe abo umuvandimwe zamuvugaho byinshi ariko amasaha arimo aragenda njye nk'umuryango wanjye dufite impano nini ifatika iyo twamuzenguriye ariko gato tubaye Adiós, voy a ir a la
Thank you.